Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Tugiye gukomeza rero ikiganiro twatangiye ku musaraba, kandi twamaze kumenya yuko uyu musaraba ari wo soko y'ubuzima bwacu. Kandi ubuzima turimo ntabwo ari ubuzima bwa hano ku isi, kuko ubuntu bw'igihe gitoya. Uyu musaraba watubereye isoko y'ubuzima butazima. Ubu bwa hano ku isi n'ubuzima buzima, ariko kandi buba budutegurira ubutazashira, butazazima. Ubwo rero muvandimwe mwiza, mugenzi ugana mu ijuru, ndizera yuko ibyo ngibyo ubizi. Ndizera yuko ubizi rwose, uretse ko wenda nanjye mba nsubiramo kugira ngo turusheho kubishimangira tubyibukiranya, kuko burya kubivuga ntacyo bidutwaye. Kuko niko kuri, ukuri ni guhinduka. Ubuzima butazazima rero nibwo turangamiye, mu gihe duhagaze mu buzima buzazima. Tubuhagararamo dutaka tuganya, ariko Yesu Kristo akavuga ati, nimuhumure isi narayitsinze. Muvandimwe wanjye nkunda, ndagira ngo nkwibutse ko Yesu yatsinze isi, maze ibyiringiro byawe ntibihagarare ku isi, ahubwo bihagarare ku watsinze isi. Gira amahoro ya Kristo, ndi umumararungu Marie Louise. Aya magambo tumaze kuvuga tugiye kuyashimangirisha ibyanditswe bitagatifu biri mu ibaruwa ya kabiri Pawulo n'umwanditsi Abanyakorinti umutwe wa gatanu duhereye ku murongo wa mbere. Tuzi neza ko uyu mubiri utubereye nk'icumbi kuri iyi si. Umunsi ryasenyutse tukazimukira mu ngoro ihoraho yo mu ijuru itubatswe n'ukuboko k'umuntu, ahubwo yubatswe n'Imana. Tukaba rero duhangayikishijwe no kwifuza cyane igihe tuzatungira hirya y'ubu buzima iwacu ho mu ijuru, kuko ubu tugendera mu kwemera tutayobowe n'uko tubona neza. Koko duhorana icyizere bigatuma duhitamo kwimuka muri uyu mubiri ngo twigire gutura iruhande rwa Nyagasani. Twaba muri uyu mubiri cyangwa twawimukamo, icyo tugambiriye nuko tumushimisha, kuko twese tuzahinguka imbere ye, imbere y'urukiko rwa Kristo, ngo buri wese ahabwe igikwiye ibyo yakoze akiri mu buzima bw'umubiri, byaba ibyiza cyangwa ibibi. Ijambo ry'Imana, dushimiye Imana. Muvandimwe wanjye, aya magambo turayumvise, kandi uko turi kuyumva turagenda dusobanukirwa. Mu by'ukuri biragoye ko iri jambo umuntu yarivuga muri rusange, nubwo amagambo rivuga ari amagambo yumvikana neza, ariko ibisobanuro byayo birumvikana kurushaho. Biraza kudufasha kurushaho kumva ko burya ubuzima bwacu, ibyo duhura nabyo byose, burya biba hari aho byanditse.
Pawulo arandikira Abanyakorinti, uwo Pawulo uyu munsi ntakiriho, Abanyakorinti uyu munsi ntago navuga ngo nihangire niri rituye hanaha. Kandi byashyizwe mu rurimi rw'Ikinyarwanda, Abanyakorinti ntago bacyumva. Bivuga ngo byavuye mu Banyakorinti bijya mu Banyarwanda, biza kuri twebwe ubwacu, bizi iwacu kugira ngo natwe tumenye aya makuru. Amakuru Pawulo n'umwandiki Abanyakorinti uyu munsi aratureba. Uyu munsi turavuga tuti ni amakuru Yezu yandikiye Abanyarwanda, cyangwa se ni amakuru Yezu yandikiye abagenzi bagana mu ijuru. Rero urumva ko biroroshye kugira ngo twumve ko bitakiri muri Bibiliya, ahubwo byagiye mu buzima bwacu bwa buri munsi. Pawulo rero arababwira ati tuzi neza ko uyu mubiri utubereye nk'icumbi kuri iyi si. Ibyo ngibyo turabizi bavandimwe, turabizi rwose, turabizi. Zaburi y'ijana na cumi n'icyenda umurongo wayo wa cumi n'icyenda aravuga ngo ndi umushyitsi ku isi, ntumpishe imigambi yawe. Ni ukuvuga kuba umushyitsi ni gute? Uba uri ahantu ariko uteganya kuzahita uva, uba uri ahantu hatari iwanyu. Ndi umushyitsi rero. Haleluya. Ndizera ko nawe uzi ko uri umushyitsi, muvandimwe, nanjye ndabizi rwose ko ndi umushyitsi. Hanyuma rero ubu bushyitsi, uru rugendo ndimo, ni urugendo rugana mu ijuru. Uru rugendo rugana mu ijuru rero ntabwo nshobora kurukora nirengagije uwatsinze, akaba ari we wampaye icyitegererezo, wambereye urugero. Turi inyuma ya Kristo, tumuri inyuma kandi ntabwo tuzahava. Umunsi ryasenyutse rero ibicumbi, tuzimukira mu ngoro ihoraho yo mu ijuru, itubatswe n'ukuboko k'umuntu, ahubwo yubatswe n'Imana ubwayo. Ni ukuvuga rero ubu buzima nitunabucuzwa, muvandimwe mwiza, ntuzatekereze ko ari runaka ubugucuje. Burya na wa wundi wakugambaniye bakakugirira nabi, ntukagire ngo niwe ukwambuye ubuzima. Oya, burya ubwo Imana iba yabyemeye, isaha yawe iba yasonye. Gusa wa muntu aba afite akaga gakomeye ko kwikururira uwo muvumo. Ni ukuvuga ngo niba isaha yawe yageze, yewe wanasitara ugapfa, yewe n'urushishi rwakuruma ugapfa, yewe n'urutozi rwakuruma ugapfa. Ariko hari igihe umuntu yihutisha isaha y'Imana. Ibyo bibaho ugasanga umuntu arakurebye, arakwanze, akakugirira nabi. Burya kugiriye nabi bidahuye n'uko Imana yari yasinye ko iyo saha yawe isona, wa muntu akugirira nabi ntibigire icyo bifata. Ariko iyo byahuye n'uko isaha y'Imana yasonye, wa muntu akugirira nabi bigafata. Burya ntituzatekereze yuko hari umuntu ushobora gukora ikintu Imana itemeye ngo gikunde. Ntabwo byashoboka rwose, umuntu agikoze Imana itabyemeye ntabwo bikunda. Gusa ahubwo icyo twebwe tuzi kandi kiriho, nuko hari abantu bihutisha umugambi w'Imana, hakaba n'abantu batuma Imana ibabara cyangwa irakara kuko baba bakoze ibyo Imana itabemerera gukora. Muvandimwe wanjye, aya magambo ndi kuvuga ndizera yuko uri kuyumva, kandi uko uyumva hari icyo agenda agusobanurira. Tuzaba rero tutari muri uyu mubiri, kuko hari igihe kizagera tugatura mu yindi mibiri itabora. Uyu mubiri rero iri cumba umunsi ryasenyutse, ni ukuvuga ngo bizabaho, ntabwo ari ibintu bitazaba, bizaba bitinde bitebuke bizaba. Hanyuma iri cumbi nirimara gusenyuka rero, tuzajya kwiturira mu ngoro ya Data, ya ngoro itajya ibora cyangwa se itagira igihe cyo kurangira. Ubwo rero tukaba rero duhangayikishijwe no kwifuza cyane igihe tuzatungira hirya y'ubu buzima iwacu ho mu ijuru, niba ariko dusanganywe umwambaro aho kuba turi dutumbuje. Kuba dusanganywe umwambaro, murabyumva bavandimwe, kuko abazajya hirya y'ubu buzima ntabwo ariko bose bazambara. Hari abazajya hirya y'ubu buzima bazambara ubusa. Hari umuvandimwe twahoze tuganira ambwira ati rero hari abantu baba bafite n'ubushobozi bwo kuba bagira icyo bakora, ariko bagatinya gufasha
kubera ko baba bavuga ngo wenda mbese bagatinya gutinya reka iryo jambo reka iryo ducaho umurongo bagatinya gufasha ku mpamvu wowe washyiraho z'urwitwazo ariko igihe cyose uzabwira Yesu ngo nyagasani simbashe kugufasha ndi gutinya uzamenye ko nawe azatinya kukuvuga mu maso ya data nukuri yarabivuze pe atuzanyihakana mu maso y'abantu nange zamwihakana mu maso ya data none se urarebye umuntu ari kubabara umuntu arahangayitse aho kugira ngo umutabare utindatinya aho kugira ngo utabare uwo muntu aho kugira ngo umugirire neza ahubwo ukavuga ngo ndatinya ndatinya mfite isoni izo nizo soni rero zizakora abantu mu maso ya data Pawulo rero akavuga ati niba koko mwiteguye ko hirya yaha muzahabona umwambaro uyu munsi mukaba mudatumbuje kuba umutumbuze rero ni ukuba nta bikorwa bizima ufite nta bikorwa byo gukiranuka mbese uri umuntu urya ugahaga ku isi ushobora kuba ufite n'imyambaro myinshi cyane ufite n'amazu yuzuye imyambaro ariko mu ijuru ukagaragara nk'umutumbuze kubera ko nta gikorwa kikurengera kikwambika kuko imyambaro y'abera cyangwa y'abatagatifu ni ibikorwa niko igitabo cy'ibyahishuwe kibitubwira ya mirimo niza tudodeshereza imyambaro hirya yahangaha imirimo utakoreye mu isi rero ntugire ngo hari icyo izakumarira ugeze hirya yaha niho handi uzagera rero ugasangura umutumbuzi nta kenda wigeze udodesha ngo ukambara ugezeyo ubwo rero umuvandimwe yarambwiye ati hari abantu bafite n'ubushobozi n'ubushake ariko bakumva bifitiye ubwoba cyangwa se ugasanga bimeze gutya ndamubwira ni rero abantu bakabaye bagira ubwoba n'ababa bafite ibyaha mu mutima abantu bafite ibyaha ni ukuri koko ni ibibazo biba bikomeye kandi koko mu bavandimwe tunabiganiraho tugerageze kujya tuba abantu bakuru mu by'ukuri uko nabimusobanuriye ni nako kuri iyo wenda tuvuge wifitemo umutima mubi no gufasha abakene ntubishobora wifitemo wenda gahunda yo guhemukira igihugu no gufasha abakene bo muri icyo gihugu byaba ari impfabusa ibyo nibyo rero mugomba kumenya ntabwo mu by'ukuri icyo abantu baba bavuga cyangwa abayobozi bavuga ntabwo bavuga ngo abanyarwanda bari hanze cyangwa se abumva ijambo ry'Imana ntibakagire neza abanyarwanda oya burya ku isi ibihugu byinshi biba bibeshejweho no gufashwa mbese hari uburyo bwinshi bwo gufasha ariko iyo ufasha urwanya igihugu urumva ko nta bufasha ubutanga ahubwo uburi gusenya icyo gihe rero bakoziho umugambi nk'uwo ntabwo ubufasha bwawe bwakirwa neza n'uwo ubuhaye yewe bumutera ibibazo ubwo rero abagenzi bagana mu ijuru ntabwo twe turi mu ruhande urwo ari rwo rwose rwa politike ahubwo twebwe abagenzi bagana mu ijuru turi mu ruhande rwa Yesu rwose icyo kintu tucyumve kuko Yesu Kristo mu mabwiriza yampaye yarambwiye ati ntuzigere wivanga muri politike y'igihugu cyangwa ikindi ni ukuvuga ngo twe tuvuga ijambo ry'Imana uko riri hakabaho wenda waryumva rikamukomeretsa cyangwa se undi rikamwomora kuko burya ijambo ry'Imana ni inyanja ngari kandi inyanja hari abayogamo bakarohama bakamiranyeri bakarohama hari n'abayogamo bagakira ubwo rero abavuga ijambo ry'Imana by'ukuri ntabwo tuba dutera siyasa bya bindi bitagutera siyasa oya tuba tuvuga ibiri ukuri ndasoma rero muri Bibiliya nkanagusobanurira wakumva ubutumwa bugukora ku mutima kuvuga uti reka ntere inkunga uwo murimo icyo gihe rero iyo uteye inkunga umurimo ubwo ni ukuvuga ngo uba uri umuntu ufite umutima wo kubaka kuko njye nemera ko icyo nakubwiye ari nacyo cyatumye ugira umutima wo kubaka ntabwo wagize umutima wo kubaka uhereye ku by'abandi bakubwiye njyewe rero nkavuga nti kubera ko twaganiriye mu ijambo ry'Imana icyo Imana iguhaye gushoboje nicyo ufashisha abana b'Imana tugakomeza urugendo kandi ibyo ndi kubivuga mvuga nti ntabwo dukwiriye kugira ubwoba n'isoni zo kudodesha umwambaro tuzambara hirya yahangaha gusa tugomba no kubikorana umutima mwiza cyo ngicyo mukimenye atari bya bindi byo kuvuga ngo reka mfashe ngo none ngo nimara gufasha ngo wenda ngo hari abantu bajya batanga ngo food poison
none ugasanga umuntu atanze ibiryo biboze ibiryo byarengeje igihe ubwo si ubufasha ubwo ntagara ubufasha bwose ubufasha twebwe abana b'Imana dutanga ni ubufasha bufite umumaro ni ubufasha bufite umugisha ubwo nibwo bufasha dutanga kandi ubwo bufasha nta handi tubukomora tubukomora kuri Kristo ku ijambo ry'Imana twumvise rigafata ku mitima yacu rikarihi iryo jambo rikayihindura inyama byari imitima y'amabuye ya nyama rero igatangira kuba yakora koko nk'inyama ariko abantu bakora mu buryo bw'ibuye ubwo urumva ko nyine bakora mu buryo bw'ibuye ariko twebwe dufite inyama dufite n'umubiri turababara dogo tugira iki kintu cyo kumva ko umuntu niba babaye ukwiriye kwifatanya nawe ni nayo mpamvu twakoze isengesho ry'iminsi 9 tutarya tutanywa twifatanyije na Yesu muri Getsemani nuko twumvaga ububabare yageze kandi nawe asa kuducungura nuko yumvaga icyari cyo umubiri nuko ukwiriye gucungurwa nuko ukwiriye gutabarwa tugiriye impuhwe haleluya kandi aratubwira ati namwe ibyo mumbone ibyo munyigiho namwe mujye mubikorera abandi si byo muvandimwe ubu turakurikira urugero rwa Yesu witanzeho igitambo kitagira inenge nawe ukagerageza gufasha abababaye widodeshereza umwambaro uzambara hirya yahangaha nitugerayo rero tugasanga turi abatumbuze hano ku isi tuzagera dusanga na hariya hirya tutumbuje nta kintu twabikijeyo Paulo rero akatubwira ati koko rero twebwe abakiri muri uyu mubiri turaganya dushenguka kuko tudashaka kuwucuzwa kandi nibyo koko muvandimwe usanga dufite ubwoba ahantu hose ugiye ubufite ubwoba ugenda wikandagira mbese kwa muganga akarwara kazi ukabugiye kwivuza akantu kabuka mbese tukagira uburyo bwo kwirinda kuko uyu mubiri utubereye nubwo ari icumbi ariko turarikunze pe njyewe iyo ndiko bivuga nagomba ndeba ku bandi kurusha kuri njye ku bwanjye hari igihe njya mbwira Yesu ntakuse Yesu kuko n'ubu nzapfa ku bwanjye rero nk'uko Pawulo mutagatifu abivuga twumva twawihindurirwamo ubwo ntabwo dushaka kuwucuzwa ahubwo twifuza kuwambikirwamo kuwambikirwaho kugira ngo uwo mwambaro wakanya gato udahindurirwa uduhindurirwe mo ubuzima nukuri niko tubishaka kandi nange ndabivuga na ukumva ibyawe burya nta muntu numwe wifuza gupfa tugerageza kubyikundisha kwa ko nta kundi twabigenza tukagerageza no gushaka ibyiza byaho kuko twumva nta kundi byagenda kuko tuzi kwa maherezo yabyo arayo ngayo ariko tuzi neza yuko uyu mubiri tubashije se kuwambikirwaho wagize ngo byaba nako byaba bisa ari umuvandimwe umwe twajyaga tuganira nkamubwira nari kugomba no gutekereza kuzapfa atoya ati njyewe ntabwo nzapfa ati yavugaga icyongereza akavuga ngo I will vanish ubwo rero to vanish ni nko guhindurwa ukundi pese kubura urabura ukazagaruka hari uruwundi sinzi ko we yabitekerezaga ndamubwira ni uko byamera kose wa vanishinga cyangwa se wapfa uko biri kose hari igihe tuzava muri uyu mubiri twambaye tukambikwa undi uko aho byanyura aho ntago handeba kuko ijambo ry'Imana ritubwira yuko umunsi Yesu azigaragaza hari abantu baza ako kanya bazahita bahinduka hazaba nzazuka bapfuye hanyuma bazaba bakiriho icyo gihe nabo bahite bazamurwa hari abazaba bakiriho rero badapfuye ariko bazahindurwa ukundi ntabwo bazazamukana iyi mibiri y'igitaka ahubwo bazahindurwa ukundi uyu mubiri rero turawukunda kuko nawe ubwawe uravuga na Yesu Kristo umwana w'Imana ku musaraba waramuvugishije aravuga ati dawe cyatumye untererana n'iki kugeza nawe ubwo yaravuze ati dawe iyi nkongoro busa nta kundi wabigenza koko ntabwo yaca kure yanjye arigarura ariko ntibiba uko nshaka ubwo biba uko ushaka kuko uyu mubiri nawe buriya Yesu iyo bishoboka akavuga ati ndabacungura ntabwo mbye guca mu mubabaro ni ukuri yari kubikora ariko aravuze ati inkongoro data yamaye ndeke kuyinywa
urumva ko nawe yarababaye yarananiwe ariko agomba yakoze itegeko ryo kumvira haleluya ariko nubwo yumve yarababaye nase ntibamukubisa gataka yaratakaga haleluya bivuga iki rero uyu mubiri nubwo tubereye icumba ariko turawukunda Yesu yanze yuko bamurwanirira kuko impamvu yangaga suko wenda yari kwanga ko wenda iyo nkongoro yaca kureye ariko si ntabwo yaje gushaka gukora ugushaka kwe si cyo cyari cyamuzanye cyo kugira ngo yikunde dupfe oya ahubwo yari yaje gupfa ngo dukire akavuga ati rero bidaciye muri iyi nzira ntabwo inzira yabifungutse ntacyo naba nkoze naba naraziye ubusa yemera rero kubabara uko yababaye uyu mubiri rero twebwe twifuza kuwugumamo hari n'igihe naye njambwira Yesu n'ubuse kuko nzapfa nkumva mbese yaba byashobokaga mu minsi ishize nabwiye uwo twashakanye n'impfa ni ukiriho iyo muzashyire muri morgue ariko wumva nyine ubwo mpa ndi kuganira kuko ntago bikunda ko umuntu apfa niba mushyire muri morgue ariko ku bwanjye mbese umuntu aratekereza nk'umuntu ugatinyisha umubiri bavuga utese ubuko ko buse bazanshyiramo pardon utese bazanshyira muri moruge koko kumva nyine bizaba bibabaje ariko tuzayijyamo cyangwa mbese ko bizagenda noneho niyo turi kugana n'abantu bagiye hirya yahangaha baratubwira bati ni heza cyane tukagerageza kwihishushanyiriza mu mitwe kugira ngo tuwakunde cyane kuko kwako tutarahagera ibituma tudatinyisha imibiri ni nayo mpamvu muri kwa gutinya kw'imibiri usanga niba umuntu apfuye turira ko tubo twumva nyine agiye habi ndetse rimwe na rimwe ukavuga uti buri wa muho mwuka yakwishima mbese ukumva nyine turacyatinyisha imibiri uko gutinyisha imibiri kwacu ni uko gutuma duhora tunashima ngo manda gushima ko ndamutse amahoro ngo mana ndagushima ko ngihumeka ngo abandi barapfuye ukumva ko abo bapfuye bo babaye turacyatinyisha imibiri Oh, birumvikana ntabwo twavuga ngo ntitugashimiwe tujya duhora tumushima kuko abagiye ntabwo tuba tuzi ngo bagiye hehe buri gihe twongereye iminsi yo kubaho nuko abashaka kugira ngo tuzajye heza rero kongererwa iminsi yo kubaho ni ukuri ntawe utabishaka ariko tuyongererwe tuvuga tuti se iminsi yo kubaho kwacu irongerwa ngo tube bandi umunsi yawe yo kubaho muvandimwe biyongerwa se ngo ukomeze wica abantu uroge wibe usambane oya iminsi yawe yo kubaho niyongerwe kugira ngo babakene watabaye biyongere wenda warumaze mu myaka wenda reka mvuge ngo muri uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane warumaze gutabara abakene mirongo itatu noneho yeza ari kukubwira ati nkongereye iminsi ongera bazaba mirongo itatu na batanu bazaba mirongo ine bazaba mirongo itanu urumva ko ntago bakiri mirongo itatu ahubwo babaye mirongo ine cyangwa niyo baba mirongo itatu n'umwe icyo nyagasani ashaka ni uko wongera ibikorwa byo gukiranuka ntabwo ari ukugira ngo nkurekeho ngo noneho ngo ndawakuragamo ngo zari ebyiri ngo noneho ngo hagiye kuvamo ngo eshanu oya oya nyagasani Yesu ntagaruko nguko ashaka ko tubigenza muvandimwe nkunda rero nyagasani Yesu arashaka ko twongera ibikorwa byo gukiranuka kugira ngo twidodere umwambaro tuzambara hirya yahangaha uyu mubiri rero twifuza kuwandikirwaho yaba byashobokaga ngo tube mbese duhindurwe ukundi mbese byaba ari byo byiza ariko imana bityo imana yaduteganyirije ibyo yabaye iduhaye roho mutagatifu ho umuganura yaduhaye roho mutagatifu rero kugira ngo ajye dusobanurira ibyo tuzabamo uvandimwe mwiza roho w'imana dufasha kubona yuko hanatari iwacu roho w'imana akadukundisha iby'ijuru roho w'imana akadusobanurira ibyanditswe ndetse akanadukundisha kurushaho rero nidukomere kuri roho mutagatifu kandi twizere yuko uwo twiringiye ari rutabeshya ntabwo azadutenguha ntabwo azatujugunya kuko ari kumwe natwe ubu n'iteka ryose amina ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina